Come ci cosci di scintilla meglio mi scingue c'è canuvga con tutto il gamma franca sonte avgamma franca tu ragavano non t'abbia mai andato a curare scopo a te innamorato accia che lele we nyamanz accia bla bla tutta gabula we tu lì we si seme tu una schifo avga se non cuvuga niente non copio hey I am meeting me bami basi na mafaranga yanje mutoraguye n'ukuri na ya mafaranga yanje kandi nyataye hano hano se nago ndenze hano kunaye tubonye Yesu nayo tubonye nago ndenze hano kuri cyangwa ate ahandi hano mukorera imana mwange shitani mwange ya mafaranga yanje wala nayo twabonye pe se umuntu twakuye amafaranga ese ubundi mukobwa nayo watoraguye sha nukwemba na ate nayo go uwa na ya mane we nayo watoraguye nayo nigize ntorago funde kwa mafaranga se yangana nyine ibyago bigwira abagabagore bigaramye bashinyitse bahenye nimba mwayaturaguye mwayamana namva akusubiye wino dutesha n'umutwe n'amafaranga zire dutora uretse tugusubire mu kanya yangana pore nyine uratu atoturaga amafaranga ntituyaguye nibuze twanagwa tukakubwira tukanayagabana nayo tugize dutoragura yangana umusore rwose wa wakubwira ko amafaranga neza nayo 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 ngiye kwishyura papa mu bitaro ararwaye se ararwaye yo mise na kugira no mucyuna mu dise na France yedutorago ihangane nyine ntakundi umuntu ihangane ihangane pe nani mutorago wapi pe nayo do nayo nayo amafaranga dufite nayo oh no ber yazana kiyagabane umuki akusukwasize wa mukobwa urege ngo tuyagabanire hano abaturage batubonye tuyatoragura ahubwo yarandika urumva uregira ngo tuyagabanire aha ngaha turaburize ko twaturaguye watuje akwereka akayi abanyamagambo wawe ako kade suri kumbwira ntagaye na kandi naho kuntu turi bugabana amafaranga kuko turamutse ducunze nabi imanu imani duhaye wallahi square to garden ukuri kwinyota dagapfushira de twahite tuyaho urumva reka ngwire kuntu tugiye kubigenza aya mafaranga rero ngo watadufata Suzi ari matasira andi hepfo andi mugahegeni ugiye kumanuka nange nzenguruke nyuri kuri kaburimbo niturangiza duhurire mu endana ntabwo abantu bari butubone niturangiza tuyagabane ariko ntabwo turi buringanize kuko ninge bayatoraguye ntabwo wabyibuze nk'iby'itanu andi nange sigaye nyatwara 2.5 birumvikana cyangwa ntabwo byumvika reka abantu mugose nakwizera gute ubwo buca kurasurukuza n'ubwawe umukristo nkanjye wicaye ku ntebe ya penitensiya ubundi wabibaza padiri ngenge ukaristiya ntajya ngo na divayinga nyima urumva reka nkwereke noneho wowe nyizera njyewe ndi umukristo mu rugendo niki nagusetsa nzajya no mwijuru tugabanya amagambo wanazana amafaranga tuyagabane ukure burabura aho ngaho tugiye kubigenza rero kugira ngo ibintu byorohe unyizere amafaranga tuyagabanye njyewe ngiye kuguha 400,000 sibyo noneho wowe umpa iyo telefone urumva 400,000 ni menshi kandi telefone ntabwo iguze 400,000 noneho duhuriye ahandi kugira ngo unyize ndabizi abakobwa mukunda telefone yanyu n'utuntu tuba turimo ndabizi cyane nawe ntabwo wakwemera kubihumba amafoto nawe n'ibiki n'ibiki urumva noneho njyewe ndayafite ndahita nayaguha iyo telefone urumva none niduhura kwa telefone yawe nanjye umpa amafaranga tuyagabane nguha yawe kuki buvuga ngi gana simukadi nangije kuzikora amahe nkozi uvuze gukora abanyarwanda uri shumureta wikarashika simukadi wazwiye mu ryari karibwo nari nyibivu amafaranga tuyagabane kuko ibyo kumbwira ngo iryo itanu wapi ndatwara desa nawe twara desa kuko tuyatoraguriye sera ki kombo na mukaita se mone se ti kombo na ati ubura na arturya boro cyo tajya wizera musaza wa wakakubwa ko reguriya no mukaita se kwadatiye no kunye ibyo banze rugo ikereka ushatse kuvuga akakora mu nkono se akora mu nkono gusa nabira kuziba noneho ni igisumo yadanze igisumo gusa ahubwo yibahereye kurushinge kugeza kugikwata ni igipensi cy'ishati tajya gise kari danje yega kira nti gisambu cya danje
pastor yene no bore ya danje abise mabuja nyine we tubwira ikintu gahunda zimeze uko ari umuti sibyo ndi umuntu mfite twarya pole muhamagare nyine niba ufite ikinamba ari serious ayo mabuja shaka kutuza abantu nabana suko se zireka afite telefone za danje ariko muhamagare nta kibazo nyine allo I am meeting me, Bami. I am meeting me, Bami. I am meeting me, Bami. I am meeting me, Bami.